kuba nyine nibari bazwi ariko impanuka yabaye ukuntu bimeze impanuka yabaye yacigiku cyumba yego cy'amasengesho yego wehu wakuroze yakwinjiranya ate nge ni cyumba nari nasuye rero nkuko mu cyumba nawaho yari yasuye shitani amayoberane ya wa mugome myumvire ariko buriya igihe cyose abantu barapfa erega jise napfa akavugwa nuko yarazwe yahoraga kuri social media ariko hari nabandi bapfuye ariko impanuka yabaye yatumye nyine yacije wari ico cyekeye nta message nta guhamagara none rero iyo bigenze gutyo nibigenze cyangwa 2027 ntabwo bigeze nteguza ubwo kuva mu nzu uko bisaba ko nteguza mbere ukanabwirutse kamenya shaka Rwanda iyo saha ikintu nabatangariza no kuvuga ngo mu minsi ibiri ngomba guha nyirinzu inzu ibyo byose na umuntu yagwaye priv ikarangira nta kindi cyo gukora uretse kumuha inzu ugasohoka ukagenda rero uyu munsi wa none kuba abarozi baroga kuba barangi bakwinjira mu nsengero ntago bivuze ko abahanuzi baba muri izo nsengero baterekwa ntago bivuze ko abanyamasengesho badasenga ntago bivuze ko abashumba bari mwaho ari abanyamubiri bambaye ishusho yo kwera bene abo bantu ariko bahakana imbaraga zo kugira ute zo kwera yazana afite reko uyu muntu reka tuvuge ugomba kwishyura cyangwa ya nazirindwi si byo ubwo iyo utamutse kuje mbere ukantungura aho kuko ntunguye nabwo ari uko ari igihe wakuvugishije kuko wari ucecetse nta n'ikintu wigeze umbwira umbwira uti yewe amafaranga sindayabona itariki yanjye yo kwishyura nubwo yegereje najya nkwishyura mbere yayo ariko nyihanganira gutya na gutya mu by'ukuri ntabwo mfitano kujya n'abana ariko kandi n'ubundi ngomba gutanga inzu abana ntabwo bafite papa wabo kuko abantu bashobora kubyibaza abana bafite papa wabo ariko ntabwo papa wabo tubana kandi numva ndi umudamu wahisemo kubana n'abana ibihe byose igihe nzaba nyiriho ngombwa ko ari njyewe ngomba kuba mbafite kuko nyine na urabizi n'umunyarwanda yaciye umugani ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu numva rero ndi muri kote yo kuvuga ngo mu gihe mari ngomba kubana n'abana kuvuga ngo ni njyewe mbareberera iyi saha yego yego ntabwo byo muri za feruje habaye impanuka barapfa ni ukuvuga ngo rero ahubwo vuga ngo izi mpanuka zivugwa twese twarangije kwiyumvisha ko mu mpera z'umwaka hari ibitambo niyo mpamvu n'ikibaye cyose duhita duhuza na bya bindi hanyuma ibya izabaye buriya nazo zarabaye nyinshi ndetse nta zabaye zitwaye ni korari n'abageni zarabaye uyu mwaka wiganjemo impanuka cyane wiganjemo impanuka irya iya nyakwigenda Eugene nta mpanuka nta modoka n'abageni abageni bapfire muri hara za Karongi yes none se sose zari impanuka hano muri ririya korosi uza hano Kiruva aragutaye yego arakujugunye ntekereza rero bimwe mu bintu aba YouTubers bose bajya bahura nabo bababyeyi nabyo nuko tugira ikibazo cyo guhura n'abafana batari abakunzi iyo tuza kugira abakunzi ibintu byose byakarushijeho kugenda neza umubyeyi nawe rero kuko uretse kumubona kuri YouTube nawe atari cyane nk'urugero urabona nka biriya byabaye kuri Penina twakagombye kuba twamufata tukamusengera tukamuhugura ariko twese twamuhise tumuvugiriza iki induru kugira ngo abone imba ni ryari nzamara imirimo wamaye ngo nsezere ku isi Yeah.
Yes, reka mbasuhuze mbifurize ibihe byiza cyane mwebwe mudukurikira umunsi ku wundi n'Ikiranuka TV. Kuri Nyako TV imbere ya kamera zacu turi kumwe n'umukozi w'Imana Levera Pasteur Juste. By'umwihariko twari tumaze iminsi tudaherukana. Icyakora nkimara kugera hano sanze arimo aravugana n'umuganga wiwe. Yego kumva numva arimo aravuga ati ibitaragenda neza ni bya bice byo hasi ariko nabyo bizagenda neza kuko ndacyari komite usiko najyaga mbifata blague kumbe burya byarangiritse kugeza ubwo umuganga anagukurikirana uri mu rugo dogiteri n'umwumvisha ibice se bimeze gute noneho ni bya bibiri ya ni bice meze neza nyine ndekoroherwa maze iminsi no kuva mu rugo byarakunaniye noneho kandi abantu nago babizi ko maze iminsi urwaye bimeze nabi uri gukurikiranwa n'abaganga hano mu rugo ubu no gutaka nta muntu uzongera gutaka kuko iyo utatse abantu baravuga ngo uri kubyigira ufata rero mo kimwe ukituriza yanishimiye kuguha ikaze kuri izi sheni zacu za YouTube kuri Nyako abantu badukurikira bajyeho bakore subscribe banarebe ibiganiro barebe ibiganiro byayo mukaya narindi kureba mbona irimo irabura amasaha atarenze igihumbi kugira ngo be monetize hayi nkare mu rugamba tugiye kwinjira mu ntambara turi kurwana nazo se z'abantu bafite YouTube channel ntabwo baratangira kukwata aha njyewe mba niturije mbareba gutyo uburwayi butumye ubura burundu burundu harimo no gutuze zeki ngerega ntago mbura vugisha ukuri se uburwayi ze ko butambuza kugenda nababara ariko ntibumbuza kugenda yareka mbanze nkwakire ubanze udushyire imbere y'Imana udusengere turaza kugenda tugaruka kuri byinshi bitandukanye ariko mu minsi ishize mike cyane merutse kubona urutonde rw'abadamu bagera muri bangahe bose bavuye kuri YouTube mbona bari kubikoraho ikiganiro ariko nkajya mbona mu marenga barimo baraca amarenga y'abantu bagize uruhare rwo kubakura kuri YouTube ndavuga ni number 1 ni Revera Pasteur Juste ariko banze dusengera imbere yuko tugaruka ku nkuru n'ibiganiro byacu kugira ngo dukomeze tugenda tuganira turaganira ku rupfu rwa mwene data witwa Pascaline nawe witabye Imana mu ijoro ryo ku mugoroba wo kuwa mbere ashyingurwa ejo kuwa kabiri avuye ahantu mu rusengero ibyo nabyo turaza kuza kubigarukaho tugire uko tubiganiraho nuko tubireba tuze kugaruka ku nkuru nanone y'abana ejo bakoze impanuka hariya mu gace kaho bita Nyagasambu n'abana b'abanyeshuri bamwe muri bo bahita bitaba Imana ndetse ubu tuvugana iyi saha bashobora kuba bari kubaherekeza cyangwa se gushyingurwa ibyo nabyo turaza kubigarukaho tuganire turebe kubera iki iteka n'iteka uku kwezi kwa 12 gukunda kwiganzamo impfu ziturutse ku mpanuka n'impfu zitunguranye nibyo bintu nifuza ko uyu munsi twaza kuganiraho ibyo bintu ko ari bitatu karibu no kudusengera rero Uwiteka Mana ndagushimye ngushimiye kugira neza urahambaye n'ushyirwa hejuru amen aya masaha tugira umugisha ukomeye kuboneka kuri izi televiziyo zombi cyangwa se ahatunyuza ibiganiro n'inkuru zigiye zitandukanye turakwinginze kugira ngo umuntu ugiye kudukurikirana yaba umwe cyangwa babiri mwami bagira icyo bakura muri ibi biganiro ndagushimiye ko mva gusenga ibyo tuvuga nibyo dutekereza biyorwe na mwuka wera bisenze nize zina rya Yesu Kristo amen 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 Juste mperutse kubona ku kinyamakuru kimwe kitwa Iyobokamana ndetse na Zaburi nshya mbonaho urutonde rwa bamwe mu badamu wagiye ugira uruhare rwo kugira icyo utangaza kuri bo bavuga ko bazimiye uragenda uvuga umwe kuri umwe numve mama Charirene nyine ubwo nimba ari mama Charirene turajya duparika wa mbere ni mama Charirene mbo mama Charirene kamvuge ngo yahuye n'intambara kuri YouTube ariko zihuye nanone n'ibindi biganiro nawe yakoraga ariko ntagari njye wamukuye kuri YouTube
Yes. Ashobora gufata umwanzuro akavuga uti ntago YouTube nyisubiraho cyane ko yari afite na channel kandi iri hejuru nabonaga irimo ikurikiranwa cyane. Yego. Hari ukuntu umuntu rero iha karuhuko ariko atavuye. Yego. Rero ntago nabihuza nibyo abantu bavuga ngo yavuye kuri YouTube byagize gute. Mama Charlene azi kuvuga nta n'uwabasha kumukura kuri YouTube ahubwo buri ibyo arimo bifite inyungu ziruti zavaga kuri YouTube. Biravugwa ariko ko impamvu Mama Charlene atakiri kugaragara ku mbuga nkoranyambaga za YouTube by'umwihariko YouTube channel yiwe twa Mama Charlene official ashobora kuba takiri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa ku butaka bw'u Rwanda biri kuvuga ko ashobora kuba ari kubarizwa muri Canada cyangwa muri Amerika kimwe muri ibyo bo aha na hariho hose yaba ari Mama Charlene yarabikoreye yaranabiharaniye yego ahubwo hari Imana imuhumugisha imuhumugisha kandi ntekereza ko nakubwiye ngo kuba atari kugaragara kuri YouTube si igisobanuro cy'uko yaba ari no hanze kuno hanze naho baraprodinga yanakorerayo n'ibiganiro ahubwo ibyo arimo bifite inyungu ziruta ibya YouTube yego hanyuma kuri wowe ayo makuru avuga yuko atakiri ku butaka bw'u Rwanda wawe yasise mbyumva nk'uko byumva bwo bishatse vuga ko adahari wenda cyase yagiye gusura umuntu cyangwa gusengera umuntu kubera iki rimwe na rimwe y'umuntu amazi iminsi atavuga atavugwa abantu batabatangira gutekereza yuko atakiri ku butaka bw'u Rwanda urumva na abanyamakuru kandi abanyamakuru baba dukeneye content yego hanyuma rero ushobora gukereka icyo kintu n'umuntu ari mu biryogo ariko abantu bakavuga uti Mama Charlene muri Canada ariko nyamaze ni nkuko mwavuze ngo Vitali ku Ruyenzi kandi nta uhari urabizi neza surabihamye neza ko narahura nawe sihomba akundi mwapfuye iki na Vitali wenda tukanyuze mwapfuye iki na Vitali zituma yitsimba ahantu ntakubwira ati nitsimba uko numubwiriza yavuze ikintu cyose cyo munsi y'ijuru kigenderwa igihe cyacyo hari igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda rero nimba Vitara ari mu gihe cyo gutabura wishaka kwagaragara yego ariko mu gihe cyo kudoda no gufisirifirwa azagaragara okay hanyuma uwo ni Mama Charlene twari turimo turibazaho ikindi navuga gato kuri Mama Charlene ibyabyo byose ubuzima arimo bishobora kuba ari bwiza bwaba butandukanye nubwo yes ahari hose yaba ari mu Rwanda yaba ariyo mu mahanga ahari hose ubuzima bwe ni bwiza kuko kenshi ari igihe ubuzima bwiza ari bwo buguha gutuza twese tubizi neza ko mbere na mbere umuntu wese ufite YouTube channel n'umuhanuzi n'umuvugabutumwa yizaho icya mbere ni imibereho yego niyo number 1 bajya bareka kuza bishushanya ku bantu ngo Imana irabatumye ngo baje gusenga no kugera ku icya mbere imibereho baba bashaka tuba dushaka na urimo se uri mu bantu bashakira imibereho hano kuri YouTube yego ntago nakora ukuri nyako ntarimo mpamvu ndi kwinginga abantu ngo bakore subscribe nuko cyango nange nje mpembwa shase kuri 900 yawe na 33 na n'eshatu na 43 wibitseho YouTube yakumarira iki amasaha ko ataranagira nyine suri utarabana ariko wigaruta uwanga mwana wigarutwa nibura se basi ngo bagukore subscribe zuzuri igihumbi ariko bazazikora mana nibura ngo bakurebe byibura ugira amasaha 4000 eze kerero buriya ikintu ngiye maje kubona nabo mfite ni Imana amen kuko hari wibuke ko hari ibigano twagiye dukora tugatenguha abantu ubundi tukagaruka abantu tukabacanga hari nushaka kuvuga uti sindakora kuri subscribe kuri nyako jista urahinduka yego ariko abantu nyine gahoro gahoro kandi ntekereza ko buri kinyamakuru kigira igihe cyakeze kiye sibyo se hari igihe kigera views zikaza atari n'ikintu kihambaye wakoze yego ariko hari n'igihe kigera nk'ubu nk'ibinyamakuru byose nagiye nyura byakagombye kuba bimpiningira bincaringira urumva ariko usanga ahubwo nta n'umunyamakuru wahari ngo ayiposting
ukuro kuyisharinga kuyipostinga kushira kuri kuri stati ya telefone none ugasanga dufite n'incuti zidushuka ko zidukunda ukamuha link kanamugeraho akaba atana ipostinga byonyine nashibe nasibe kuyisharinga mu magrupa bamwe kuri stati gusa ariko icyo nabwiraga abantu uhahira mu buganga uhahira kwa muganga nyine uri umuforomo cyangwa uri umudogiteri cyangwa uri umunasi ariko undi nawe n'umucuruzi undararangura natwe turi kuri YouTube ibyo bintu byose rero birozuzanya kwa muganga ubwo no kugeraho hehe na hehe natwe kuri YouTube uburyo bikoze Imana yaguhumugije yego icyo rero navugaga turahahahira urumva kwa hakuye injuti z'umumaro uko nuko hahahira rero tuhise tuvuga ngo mbere na mbere ngo byari ubutumwa bwiza naba ngiye kubeshya bambonye sibyo ahubwo ubu ngubu wenda nibwo turi kuvuga ngo hari ibyo twakoze bidakwiye ariko tugira umugisha n'Uwiteka Imana yego twabikosora yego ikimbabaza rero nuko hari abantu bibwira yuko ushobora kubikosorera rimwe ntago ibintu bikosorerwa rimwe zeki ni gahoro gahoro yego gahoro gahoro urakosora bikemera ariko ushatse guhubukira rimwe oya uwo muntu wifuza ko juste akosora ibintu rimwe nawe hari byo atakosoreye rimwe ariko gahoro gahoro nabakunzi bacu muturi inyuma uwiteka ajya bahumugisha yego hanyuma undi mudamu wa kabiri ni umudamu witwa Gihozo mbo Gihozo nta nubwo muzi Gihozo mu Kristo wasengeraga cyangwa susengera muri ADPR iriya muri zagi urumva Gihozo sinamuvuga kuko sinigeze nanamuganiraho ariko nawe ari mu bantu murindi n'ishyaka rya yarafite kuri YouTube ryahagabanyutse mbo kugabanyuka kwishyaka kenshi na kenshi abahanuzi tugira abantu cyasa abakozi b'Imana kamuresha iryo jambo tugira abantu dusengana nabo babafana batari abakunzi so kuburyo nshobora guhanura abantu bagakira bakagira gute ariko kuko asanze mu inzoga yego akahita nyangisha abandi igihumbi kubera kunywa inzoga kuko hari umubwiye uti burya juste yaranteresa urumva no muri cyagihe weho waramuramiye ariko mu gihe we yakakuramiye urumva aragutaye yego arakujugunye yego ntekereza rero bimwe mu bintu aba YouTubers bose bajya bahura nabo bababyeyi nabyo nuko tugira ikibazo cyo guhura n'abafana batari abakunzi iyo tuza kugira abakunzi ibintu byose byakarushijeho kugenda neza umubyeyi nawe rero kuko uretse kumubona kuri YouTube nawe gatari cyane nk'urugero urabona nka biriya byabaye kuri Penina twakagombye kuba twamufata tukamusengera tukamuhugura ariko twese twamuhise tumuvugiriza iki induru kugira ngo abone imbaraga zimubyutse ahantu yararire biragoye cyane yego uwo nawe yaragiye nawe ari mu bagiye hanyuma undi mubyeyi ni umubyeyi wavuzweho cyane kandi wari waragaragaye nanone kuri imihanda ya YouTube abwiriza ubutumwa bwiza avuga Imana neza umubyeyi witwa Mama Vanessa Mama Vanessa ariko Mama Vanessa arabwiriza ahubwo abantu bakoze iyo ntuza wenda ku mbuga nkoranyambaga ntiyaje ariko ha ariko azabwo kuba narimbwiye umuntu ngo nakore kuri ha ubwo ugusetse icyo gukoze ki yego ni ha urumva Mama Vanessa ewe yeah. Oya ni ntuza yarumbajije. Eki? Warumbajije ndi. Na kwaje Mama Vanessa. Mama Vanessa. Mama Vanessa si wa wundi wagiye agiye mu butumwa gashaka. Ni ha. Si wese. Yego ni. Mama Vanessa ni wa wundi wagiye mu butumwa ari hagiye. Agiye muri Zambia. Ushaka kudusika. Ni wa wundi uvugwa yuko yagiye muri Zambia. Eh. Hanyuma gahita yibonerayo. Ishimwe kabona yamashimwe kabona isezerano ry'Imana Mama Vanessa ari kubwiriza abavuze ko yavuye kuri YouTube rero bo baribeshye
Nge mbona bari beshye kuko yego ariko wenda kuri YouTube umbuga nkuranyambaga yavuyeho kandi cyari cyo gitekerezo koko cy'abantu benshi sibyo ariko kuvuga ngo mama Vanessa yavuyeho ni ukubeshya kuko mu nsengera ari kubwiriza kandi abantu bari guhembuka wenda aho yavuye pe ni kuri YouTube ariko ahandi arahara arabwiriza aranasenga nzina ahantu henshi ajya abwiriza ariko YouTube yavuyeho kandi nyuma yo kuza kuriya nuko yaje nyina agahita byinjira mu kuntu ariko nubwo yahise abyinjira mu kuntu we yahise akora ikintu gikomeye tuvuze asa nkumva ava kuri YouTube ariko ari mu mavuta ari mu bihe byiza wenda bizineza ari mu bihe byiza byo kubwiriza aba ni bamwe mu babyeyi bagiye bagaragaza ibikorwa byabo n'ubutwari bwabo bwo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza mu gihe cyabo ubona impamvu yatumye wenda umurindi n'ishyaka bari bafite rigabanyuka nukubera gusohora kw'amasezerano y'iby'Imana yari yaravuganye nabo nukubera intege zabo zagezaho zigashira ubona byaragiye kuri wowe biterwa n'iki byumwe ariko bamasharire bama Vanessa bubagihozo bakireze Esther nabandi batandukanye ubona impamvu zagiye zituma uyu munsi wa none tutakibona kuri YouTube ngo baduhe ibyishimo nk'ibyo baduhaga muri icyo gihe ubona byaratewe cyane nuko hari igihe twagaragaraga tubasesenguraho koko oya ni ikinyoma icyo ngicyo icyo ni ikinyoma gusa ari giye bageze urugamba rwabo ruhura nuko natwe turi kurushyushya yego ariko si impamya ko ari cyo cyatumye batagaruka kuri YouTube ubwabo barasenga nabakozi b'Imana ni nabyo njya mbwira abantu mu gihe ugize urugamba rwo kuri YouTube n'ubundi biba byize wiheje kubera ko ikiza cyo kwiheza iyo ugaruka mu bantu babandi barangije kukwambika indi sura yego uhura n'ikibazo gikomeye cyo kubura umuntu numwe ukwitaho yego ndakumva icyo kibazo urakigira kuburyo n'abantu mu mwarasenganye mukagira ibihe byiza nibo bafata ya mbere yo kukujugunya ariko hari Imana itagijugunya bayo yego hari Imana itagitabayo hari Imana ihorira imaso ntabwo igisinzira niyo mpamvu rero nakubwiraga umuntu mperuka arya wa wundi ni Esther Esther ikirezi ikirezi Esther we uzi byamubayeho afasa guhindura nitorero binavugwa ko impamvu hari uwo benda kuzarushinga ariko ntago byaba ari bibi niyo mpamvu rero kuko byaba atari bibi ubwabyo icyo navuga kuri abo babyeyi bose icyagiye kibakoma mu nkokora buriya Ezekiyeli twese tubiziranye ukuntu twaje kuri YouTube reba nk'urugero ukuntu nkeye yego urabibona yego ntago naje nkeye gutya sibyo waje umeze ute nta nubwo naje mvugana iki warufite ubwoba se wari umeze ute naradidimangaga nta nubwo nabashaga gushaka namakuru nyine menye kuvuga abantu bankurikirana ikiganiro cya mbere nakoze kuri YouTube cyarebwe n'abantu 50 ngeze mu ijana narabyuka twanywereye fanta ku kagugu ndabona Imana yagize neza none nimba ngeze ku rwego rwo gukora ikiganiro kikagera mu 200,000 na maje gukora ahantu ibiganiro bigeze mu 200,000 nk'ahandi ahandi ni ijana muri za senkani ntago mperuka kugwa nyine ku macano y'ahandi munsi y'igihumbi kankoresha iryo jambo ubundi muri make ugereranyije ni nk'iyihe nkuru wakoze ikagira views nyinshi kuruta izindi nkuru zose muri rusange ni inkuru nakoze kuri kiranuka ya imaje kurebwa n'abantu 205 niyo nakoze irebwa n'abantu benshi nibo benshi kurusha izindi nkuru zose indi nkuru iri ku rugendo narayikoze irebwa n'200,000 indi nkuru nakoze iri ku mpemburo zo nebyiri zageze mu 180 inyisha ariko zari ziri ku rwego rwo kuba ahanini umuntu ari kuvuga
kurupfu rwa Bateo cyase kuri ADPR. Yego. Ibindi ni 2040 iza 40 byo ni nyinshi. Niza senkane ni nyinshi na 60. Ni nyinshi. Niza 10,000 zo sinana zibara noneho. Yego. Niza 30,000 noneho ubwo sinana zibara. Kandi maje gukora inkuru zirenze igihumbi z'iki. Rekada warazibaze se? Kumacano yose maze gukora inkuru zirenze igihumbi, ibihumbi bibiri ahubwo. Kuko maze imyaka ibiri kandi bigoranye ko icyumweru cyashira ntabitsemo inkuru eshanu. Noneho nk'ubu umuntu yagize cano buri munsi. Urakora. Ndakora. Noneho nk'ubu ngiye gutangira kongera kuyihagurukira. Bishazwa ngo hari igihe nzajya nkurwaho na kamera nk'eshanu. Gusa abantu ntibazavuga ko wagarutse mu matiku. Ni akazi kabo. Na akazi kabo ubu namaze kumenya ko Uwiteka Imana niwe ngomba guhanga amaso n'ahandi hose ni umusenyi. Hanyuma twikomereze ukaba ababyeyi bagiye baza ababyeyi ikintu nakubwiraga bagize indyarya ziba ryarya kuko burya regeze kiyeri nuhagararana n'umuntu mu byiza mu makuba ntimuhagararane azaba arimo aragushuka. Umuntu uzarebera Juste mu byiza gusa akumva ko atateshuka akumva noneho mu ntege nke akamusiga cyangwa mu bigeragezo binda akamusiga azaba atamukunda. Ko kuba uku nguku baje kuri YouTube kariko namwe mwaje kandi ko bigaragara ko namwe mwaba murimo murazima baragushutse. Ese ubwo mfite urubuga ntambutsa ibyanjye nzazimane kandi se bo ntibari bazifite nta nubwerega banazimye ahubwo nuko bigeragezo by'ababyeyi kuri YouTube bitandukanye n'iby'abagabo. Yego. Aba mama benshi kuri YouTube baza bavuga Imana ariko bakahahura n'ibigabo by'ibihehesi kankoresha iryo jambo byiyambitse uruhu rwo kugira ngo babasengere nyuma bikagenda bibakamuramo imbaraga. Yego. Imbaraga. Yego. Imbaraga. Bakabivumbura bamwe batayi baba amafoto yabo yajyanywe ibiki byose bakabura rutangira munaka kumenyereza nido munaka kumenyereza sosoma nimba ari sosoma munaka kumenyereza bene utwo tuntu ariko bikaza kurangira wa muntu hari ikintu yaragambiriye hari cyo yashakaga ku buzima bwawe yamara no kukibona ntakubikire nibanga. Hano utukiraha hano hari amajwi y'umubyeyi umwe witwa Claire reka umve situation uyu munsi arimo ari muri situation nawe itari nziza itamworoheye ariko reka ntabwo ariko wambwiye ko tukagihindura amagambo wambwiye nta n'icyizere ufite cyaho wayakura naho nyine nayo mpipe. Ariko nakubwiye ngo impamvu ntabikubwiye numva ganda bizagira 25 nayabonye nuko sinayabona niko nakubwiye ndanakubwiye ndetse nta nubwo utaganya ngo ntaho pe ngo ntaho nizeye siko wambwiye niko nakubwiye pe nta hantu nizeye nanoneho kugira ngo nkubeshye ngo hari aho nyizeye wenda ejo cyangwa ejo ndi nzayabona nabyo sina naba ndimo mbeshye kandi nako utaramo makosa ubundi umva rero iyo utishyuye umuntu reka tuvuge ugomba kwishyura cyangwa ya na 7 sibyo ubwo iyo utamutse kuhembere ukantungura aho kuko ntunguye nabwo ari uko ari giye kuvugishije kuko wari ucecetse nta n'ikintu wigeze umbwira umbwira uti yewe amafaranga sindayabona itariki yanjye yo kwishyura nubwo yagereshya najya nkwishyura mbere yayo ariko nyihanganira gutya na gutya nta kintu wigeze umbwira waricecekeye nta message nta guhamagara none rero iyo bigenze gutyo n'ibigenze cyangwa 27 ntabwo wigeze unteguza ubwo kuva mu nzu kuko bisaba kunteguza mbere ukanabwirutse kamenya ashakisha none urimo kumva ko nta naho urimo yateganya urimo yateganya ubundi iyo unteguje mbere ngo uhapfiriye turabizi ubwo ni ukuva mu nzu nkaguha kosiyo yawe nkaza nkareba ibyangiritse ukagenda kuko inzu ni business ntabwo wambwira ngo nta mafaranga ufite kandi nanjye ariho mba ntegereje amafaranga byibuze umbwira uti hari icyizere niyo nayabona kuri 2028 nta kibazo noneho rero urimo kumfa intege nakundi kuko ntabwo njya mbeshya ntabwo nakwesha ngo hari aho nyateganya kandi ntaho ntekereza pe ntaho uteganya nta naho washatseho inzu ya make
bibereye aho ngaho gusa nta buteganya n'undishiye nta naho washatse neza kandi iminsi yo kwishyura igeze kandi utaranteguje byibuze yewe ndi hafi nicaye ntegereje kuko zishyurwa amafaranga yose ntase mumbabarire ko ntabivuze mbere ubwo ngubwo Uyu ni umubyeyi w'umuvugabutumwa witwa Claire abantu baramumenye kuri YouTube zitandukanye no mu nkuru n'ibiganiro bitandukanye arimo arishyuzwa amafaranga y'inzu Uyu we wa muvuga iki Pero eso ubusonda majwi yakoheza iki Wowe mbwira Inawa yakuye Uhembira gusa none zi wamenye mbana yakuye. Urumva ikosa rya mbere aba yakoze? Ni ryo amajwi kumucika. Ni ryo kosa rya mbere. Nyamaze afite uburenganzira. Bwo gufata ibitangaza makuru na bitatu. Yajya akunda gukoreraho akabwira abakunzi be ko ari muri situasiyo itamworoheye. Sibyo. Kandi kindi ubu nshobora kuba ndi mu nzira imwe parafu. Ariko ejo nshobora kuba mu nzira itarimo parafu. Sibyo. Mu gihe ubuzima buhindutse uhindukana nabwo. Ariko nanone ufite ubushobozi mbere y'uko ibintu bigera hanze. Kandi niba wabyitangiye. Sibyo. Yakagombye kwicara akabwira abakunzi be ngeze kiyeri ntaga abantu bansohora mu nzu sibyo naza kuko mfite ukuri nyako cyakiranuka nakunze kuvugiraho n'urugendo yamacano yose uzi naye hamagara ndetse mbere yo gukora ikiganiro nkabanza nkicaza buri nyama buri munyamakuru wese ntabwo utinda kwinjiza ashaka ukura bibiri ubime hanyuma nkicara imbere y'abantu mbabwira abura urumva kuko iri ni ishuri ari igihano majwi ashobora kuba ari umuntu wenda wayatanze kugira ngo amwandagaze katumuhamagare twumve kondisiyo arimo kuri uyu munsi wa none sibyo byiza eh ndumva ari byo ndiye kuko ari byo byaba byiza eh ugomba kumuhamagara kubera yuko ntawamenye Alo? Oye. Claire nguhamagaye ndi mu kiganiro ubu tuvugana. Yego. Nguhaye ikaze kuri Kiranuka TV kuri Nyako TV. Uri kunyumva? Murakoze kumpa ikaze. Imana ibahe umugisha. Hano twatunguwe n'amajwi yawe. Ndetse n'umugore muri mumeze nkaho muri kwishyuzanya amafaranga. Akubwira ati mvira mu nzu ndi nawe ukamubwira ati nta bushobozi mfite bwo guhita nyivamo byanze ibintu rwose byanze ukanamubwira ngo nakubabarire ese aya majwi ni wowe cyangwa ni umuntu wayashyize hanze ashaka kugira ngo aguharabike cyangwa se akwandagaze ibijyanye no gusohorwa mu nzu kuri we bimeze bite urumva amajwi ni njyewe ni nyirinzu twarimo tuvugana ibyo ari byo byose urumva amazu y'i Kigali n'ubundi iyo uri mu nzu y'umuntu aba ari ubucuruzi kuri we rero byabaye ngombwa ko mbura amafaranga yo kwishyura hanyuma rero ni bwo buryo twavuganagamo nyine ambwira ati inzu yanjye rero ni ubucuruzi ugomba kumpa inzu yanjye kuko nandi nakundi nabigenza Ubu tuvugana bihagaze gute rero haba ku ruhande rwawe ndetse n'abana ubuzima ubu ngubu kuri wowe bimeze gute ku buryo wenda umuntu ejo yakugeraho tukaba twamenye uko ibintu bimeze ubu bihagaze gute no kuvuga ubu ngubu bimeze neza kuko urumva n'undi munageza bamusora mu nzu kuvuga ngo biba bimeze nabi ubuzima ntabwo meze neza n'abana kuko urebye nta biryo mfite byo kubagaburira mbega ntabwo byoroshye ubuzima bumeze nabi iyi saha
Urumwe mu babyeyi twari turi mu kiganiro cya kwibaza bamwe mu babyeyi bagiye bahaguruka muri social media bakagaragaza ubutwari bwabo bakabwiriza ubutumwa ndetse rwose mu gihe kinini kigaragara ariko ubu tukaba twaragiye tubabura za mbaraga zabo tukaba twarazibuze urumwe muri abo babyeyi uyu munsi tuvugana ni wowe uri muri iyo situation yo kubura amafaranga y'inzu reka wenda tukwihanganishe ariko kuki iyi social media umuntu ayizaho ejo yazajya kuva akavaho bimeze nabi navuga mu ruhande rw'ababyeyi muri rusange cyane ko nigeze mbona niyo bakamana yarakoze urutonde rw'ababyeyi wenda sinarindimo ariko navuga nyine ndi umwe muri abo babyeyi baba ku ma social media avuga rero akenshi ababyeyi musanga kuri social media bavuga butumwa ba pasiteri akenshi nyine ni baba mama babibana rero ubuzima bwo kwibana muri Kigali urera abana wishyura inzu bajya ku ishuri ubagaburira mituwere ubambika mu buzima bugoye cyane ushobora gusanga rero ushobora kubura umubyeyi runaka yajyagaza muri social media bitewe n'ikibazo runaka ahagaze kuko urumva akenshi dukora ibiganiro cyangwa ivugabutumwa ryo kuri social media urahaguruka ukajya kurara rume cyangwa ukajya ahandi ku yandi mahoteli mukoreraho ibiganiro abanyamakuru rero hari igihe usanga nk'umubyeyi yisanze mu gihe kitamworoheye bitameze neza uburyo gutera intambwe akagera kuri social media bigoye n'indi kandi shoka ko hari igihe umuntu aba atameze neza mu buryo bwo mu mwuka mu buryo bwo mu mubiri ni ukuvuga ngo ushobora kumenya impamvu bitewe n'iyo wavuganye na nyir'ubwite nka njyewe igihe numva bitameze neza biragoye no kuza gutanga ibiganiro yego ubu rero wowe na nyir'inzu muri mbirimbiri arimo arakubwira ati mvira mu nzu nawe ukamubwira ati mbabarira iyi saha tuvugana ihagaze bite rero nyir'inzu hari uburyo mwabashije kumvikana ese hari uburyo wamwijeje yuko amafaranga y'inzu ugiye kuyashaka ni iki wadutangariza mbere y'uko tukurekura n'icyo wasaba abantu badukurikiye muri aka kanya kuko uri umwe mu bantu bagize umumaro hano muri social media z'u Rwanda iyi saha ikintu nabatangariza no kuvuga ngo mu minsi ibiri ngomba guha nyir'inzu inzu ye ibyo ari byo byose na umuntu yagwaye pirafe ikarangira nta kindi cyo gukora uretse kumuha inzu ugasohoka ukagenda mu by'ukuri ntabwo mfite ahantu ho kujya n'abana ariko kandi n'ubundi ngomba gutanga inzu abana ntabwo bafite papa wabo kuko abantu bashobora kubyibaza abana bafite papa wabo ariko ntabwo papa wabo tubana kandi numva ndi umudamu wahisemo kubana n'abana ibihe byose igihe nzaba nyiriho ngombwa ko ari njyewe ngomba kuba mbafite kuko nyine na urabizi n'umunyarwanda yaciye umugani ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu numva rero ndi muri kote yo kuvuga ngo mu gihe mari ngomba kubana n'abana kuvuga ngo ni njyewe mbareberera iyi saha yego ntabwo byoroshye kusorwa mu nzu ukazererana n'abana ntabwo ari ibintu biba byoroshye amafaranga aramutse abonetse nyir'inzu PV yaguhaye yakurwaho cyangwa yakomeza ugashaka indi nzu ntekereza ko nkurikije ibyo twavuganye nawe wumvise ntekereza ko igihari gishoboka hagize abasha kumfasha nashaka indi nzu nkimuka yego bashatse kugufasha baca hehe bakubona gute byagenda gute uwashaka kuguha ubufasha bwo kugira ngo ubone ayo kwishyura inzu cyangwa se kwimuka
Nimero yanjye ni 0788 6 8 9 9 3. Ubwo baca kuri iyo nimero. Yego. Reka tugushimire wihangane, ntago twahe tubizi, nanjye numvise amajwi rimo aragenda acicikana mu WhatsApp atandukanye bavuga ngo dore wa mugore w'intuza birancanga, ndavuga nti reka mbikubaze mu kiganiro menye uko bimeze. Ninsanga ko kari byo mpanga umunsi wo kuzaza tugirana ikiganiro nyine cyuko ibintu bimeze, cyangwa se ninumva bagutaye hanze iyo minsi biri nibwo nzaza bagutaye hanze. Yego, murakoze. Kunyise nta kindi mfite nagufasha muvandimwe. Ah, no kumorera ubuvugizi nubwo mutari mubizi uranunguye, ariko nabwo murakoze, kandi ayo ma televiziyo yose ndayashimiye. Imana ibakugisha. Ya nago nakumva amajwi nkaya ngaya ngo nanirwe kugira icyo nyakubaza. Yego, murakoze. Umunsi ah, Levra Pasteur Justin ngo aragushuhuje, niwe turi kumwe mu kiganiro butuvugana. Mbira Justin. Ngo habibonye ko bya bintu yakubwiye Imana irimo kugenda ibikora. Use arabona yarapfuye ko ari wahumeka. Ndiho rwose waransenge. Narakubwiye ngo nta mpamvu yo gusaba imbabazi abafilisitiya wapi. Ugomba kubaho kuko Imana yaguhaye kubaho, kandi ugakomera umurimo w'Imana ugakomeza ukawukora. Yego. Hanyuma abantu batwumvise cyangwa se bakumvise mu kiganiro bagushyigikire, bakube hafi inshuti zawe, bagufashe rwose. Satani ye kuvugiriza impundu kuneshwa kwawe, uri umwe mu bacu, uri mwene data, ntabwo twaguciraho iteka, gusa twizere yuko mu ijuru hari Imana. Amen. Imana ibahe umugisha. Sawa rero, ukomeze kwihangana. Sawa, murakoze. Jise. Yes. Wabyumvise mwene so? Eh, ndabyumvise zakiye. Ibi nibyo ariko nari ndimo nkubwira. Byukuri dushaka no kuvuga ngo uyu munsi wa none rero ukumva ko no kubona ati kishobora kumugeza kuri teri nkuko bivuze, nabyo ni ikibazo. Kandi Ezekiyeli tubwira n'abantu ko muri iki gihe hariho krize. Hariho krize impande zose. Ejo ndi nahoze ngana n'umuntu w'umushumba arambwira ngo yariye iyo bariye saa sita ninjoro ntibarye. Ari umushumba. Ari umushumba. Bishatse kuvuga ngo abantu bo ku YouTube badukurikirana hirya y'ibyo tubabwira, hirya y'ibyo sinzi ikiganiro cy'abastari nakibonye kuri televiziyo ni flash niki bavuga ngo abastari benshi bo mu Rwanda barakennye. Yego. Eh, ni ukuvuga ngo abantu benshi barakose mfite gahunda yo kuzaza hano nsanabi. Yego. Ntago nyifite rwose. Mugiye Imana nciriye inzira nkamesa, nzamesa nambara kenda kameshe, mugiye Uwiteka Imana yakampaye nzakambara. Ariko Ezekiyeli buriya benshi batubona mu makoti, benshi batubona dutanga ibitekerezo, ariko ibintu byinshi byaribarnye. Yego. Duhereye kuri uyu mubyeyi uri kumva yavuze akantu nkatekereza Ezekiye. Buriya ababyeyi benshi twavuga kuri social media nta bagabo bafite. Yego. Uzi kavuze nkagatekerezaho nako. Ubwo yikoreye ibibazo by'urugo, abana, ubuzima, kwivuza n'ibindi byose. Kandi ndabiza ari kuri umubyeyi Imana izamushyigikira, kandi n'abadukurikiranye bagira icyo bakora. Yego. Hanyuma twikomereza, ejo nibwo twagiye kwitabaro y'umubyeyi w'umuhanuzi wagize waguye navuga sinzi uko nabisobanura, ariko witabye Imana azize urupfu rutunguranye. Yego. Kuko ku cyumweru yari ariho ahumeka nk'abandi bose, yitegura amateraniro nk'abandi bose, yari afite sorute we na korari mu itorero rimwe, wenda mu madini amwe y'itorero ryitwa Methodiste, aragenda akora umurimo w'Imana. Ariko yagataha ageze mu rugo kubonana nabo umuryango, ibintu bigenda neza, arya ibya nimugoroba bigenda neza. Saa sita z'ijoro afatwa n'uburwayi bwo mu nda, ajyanwa ku bitaro, avanwa ku bitaro yerekezwa ku Bashinwa.
ejo bundi kuwa mbere isaya saa 11 yitaba imana arapfa abantu benshi bakavuga ngo ni ukubera iki mu nzu y'imana hasigaye harimo n'abarosi uyu munsi wa none ijambo ravuga ngo ntidugaca imanza yego katubanze kamvuge mu buryo bubiri ndakumva ese abantu bankurikiranye bajya bibuka ko buri muntu wese agira igare rizamutwara atari nimunje kuganira nawe nk'umushumba noneho rero uyu munsi wa none hari abantu bitiranya ibintu yego kuba umuntu yapfavuye mu rusengero ntago igisobanuro ko yarogewe mu rusengero kuryo wumva ku muntu ndi kuvuga buretse mbanze mvuge ku ruhande rumwe ntago mbyumva kimwe nawe banzu nyumve kuba umuntu yapfavuye mu rusengero si igisobanuro cyuko yarogewe hehe mu rusengero eze kiwundi nkubaze bari bakuroga ngiye none nabuririye mu cyumba cy'amasengero aha bawitonze rero bawitonze naburiye bawitonze ese ubundi reka nkubaza wemera ko mu nsengero harimo abantu baseseye babaseserana nkande rero abavuga butumwa ibyo wibivuga ibyo buretse tuganire abavuga butumwa badafite ibyemezo bigaragaza ko babihawe n'itoro ntimubaha umwanya w'uko niwarogewe mu cyumba yego cy'amasengesho yego wehe uwakuroze yakwinjiranya ate ngiye ni cyumba nari nasuye rero nkuko mu cyumba nawe aho yari yasuye shitani amayoberane ya wa mugome yarangije kuba menshi uyu munsi wa none hari abakonikoni bari mu nzu y'Imana kandi ndetse abahanga bavuga ko babaye na benshi urumva hari abantu rero babonye ko kuko nta ukirya mu gasozi baravuze utireka abantu tujye kubasuhuriza mu nsengero basare tubahoberere mu nsengero tubatambe tugire gutya bigende gutya ariko Imana nayo iri maso hanyuma ahubwo Imana ishimwe ko umubyeyi yapfuye avuye no kwisengera Ariko ntabwo biri gukuraho ko abantu byateje urujijo abantu birumvikana kwibaza byinshi nyine nibyo turi kubwira abantu uyu munsi wa none nzi umushumba umwe yicaye bashaga kumuhirika ku ntebe yego kandi nawo banza ari muri methodiste methodiste ram ni zayoni noneho urumva kumwe bagira amaveya veye ngo nimba ari veye barahimbaza bavugana n'umuntu yegamira igikuta amatara yose agira ute arazima amaje kuzima umuntu aterura ibintu ngo ahita abishyira mu mwanya wa mupasiteri undi yicaye ava aho agagara nk'ejo baramushyingura urumva ni ukuvuga ngo rero nubwo ntago dukwiriye kwimika ko mu nsengero harimo abarozi ahubwo baraseseye bajyamo gukoreramo akazi ariko ntibivuze ko mu rusengero hatarimo abantu basenga kandi kuba umuntu yakwinjira mu rusengero akaroga ntibivuze ko urusengero rwagize intege nke ntago aricyo gisobanuro nta nubwo abahanuzi barimwe aho ari uko baterekwa Yesu yavuze ngo iki ni mureke urukungu rukurane n'iki n'amasaka kuko birasa ariko nibigera ku mwero nyiri masaka wateye nyiri umurima nyiri mbuto azaza sarura amasaka hanyuma urukungu rugira rute rukurwe hehe mu masaka bishatse kuvuga iki Yesu yaciye umugana aravuga ngo umubibyi yasohoye imbuto ajya kubiba nta rukungu yari afite hehe mu mbuto ariko ngo mu gicuku umurimbu zaraza cyangwa umurozi amishagiramo mu murima iki urukungu ngo kuko rusa n'amasaka birakura uje arebye abone ibintu byose sa amasaka ariko aravuga uti aho kugira ngo ndimbure amasaka ndimbure ibi bintu birimo urukungu ntazi byari byo ndakumva reka mbyihorere bikurane icyo nateye n'amasaka nzaza nsarura iki amasaka rero uyu munsi wa none kuba abarozi baroga kuba barangi bakwinjira mu nsengero ntago bivuze ko abahanuzi baba muri izo nsengero baterekwa ntago bivuze ko abanyamasengesho badasenga ntago bivuze ko abashumba barimwe aho ari abanyamubiri bambaye ishusho yo kwera bene abo bantu ariko bahakana imbaraga zo kugira ute zo kwera yazana afite rekomandasiyo yaza yemewe n'umudugudu cyangwa paruwasi ariko afite n'uburozi mu ikote ariko afite n'uburozi mu isutiya
ariko afite n'uburozi iki kintu cy'uburozi ni n'ikintu nanakubwire ngo no mu Rwanda ho ni gahoro ariko hiryiriya za Kenya za Uganda za Tanzania za Nigeria ho byafashe indi ntera kurenza uko twebwe tubitekereza hano twe ntibinahari nekada yee ntibihari none se Justin ikintu nkubaza nk'umushumba umuntu atugenderere mu rusengero ahagirira ibibazo naramuka pfuye duceceke ngo tureke guca imanzi umva kubwira se kiye umva kwibaza imiryango ireka umuntu niba pfuye yego niba musa nibasenge nk'uko imihango ibiteganya itorero bajye kumushingura ariko uziko ku rusengero rwaho yari yasuye uziko bagize ipfunwe ryo kuza no kumuherekeza bakumva bibateye ipfunwe reka nkubwire ubwabyo ni ikibazo gikomeye mushumba ariko hari nundi hari nundi muke ntabwo naza hari nundi muke namubonye ku yihe televiziyo ra ni Rwanda nawe yaroza abantu bamwicisha namabuye we yego we bamwicishije amabuye yaroza abana bamwicisha amabuye vuba nimba ariko wakanga numva ngo rero icyo kintu cy'uburozi ubwacyo kigize gute kireze ibyo byo rero rakangireze kiyeri buri uzi ko mushaka guca imanza ku rusengero yahitanwe n'ihembe ryo mu bifamiye nkuko ibi bifamiye byinshi byaje bikorera ibizira bakorera izindi mana buri mwaka batamba bitamba urumva kuko rero abana cyase ababyeyi barimo batoya batazi ngo ibyo bintu bigaburirwa na gute ntibanazi nimba biba mu miryango yabo ariko buri mwaka bapfusha umuntu uziko yahitanwa n'ihembe ariwe ari bikurambere nimba ari bikurambere ibinyabingi bitoranyije noneho kuko yari ari mu rusengero ugasanga azize ubusa uzi ko umuntu yamwohereza ibihuherano uyu munsi umuntu agira ibikeri munda atabiriye ku isahani umuntu yigeze ku ndoga turagenda turi ahantu mu bukwe arambwira ngo yambikiye inyama ndahije kuko atatekereza kuko ntabwo nari gutekereza ko uwo muntu yandoga urumva ndayirya ndatangaze mu rugo kuki bitandiriye hose nageze mu rugo birikoroga ubwo se mvuye aho mu bukwe ngize ahandi nariye kuko hari n'ahantu nanyuze manywa fanta ubwo uri kumva namenye uwandoze kuko utamumenya banza wumve hace himisine mbyimbinda nari ndi hariya kuruyenze hepfo niho nabaga mbyimbinda Ezekiye narutse ikintu bita inyama nyuma y'iminsi ine yego nari inonga imwe nduka inyama zuzuye akadoboka gato ya kaoma urumva ndakumva ngaho mbwira mu wundi munsi nkiyo nza gupfa narutse aho nariye mu wundi munsi ntibari bagatowe aho nariye ku munsi wa gatatu noneho bwo uyu munsi abarozi mu byumve munabyiteho bafite ubuhanga bwo gukubita uburozi ukamara iminsi itatu uri mu ryeryi nabo bafashe iterambere mu buryo bukomeye ku buryo akuroga akakoherereza uburozi bukakwica nyuma y'iminsi uyu munsi rero abantu bashobora kugira ngo uwo muntu yaguye mu rusengero yangijwe se kamvuge nk'abadiyakoni kuko nibo bakira ubwo ni urubwa shitani ashaka gusiga abadiyakoni baho hantu bangijwe n'ibiki noneho uyu mubyeyi we yamara gutabaruka ariko atazaho yaba yararogewe yego urumva none ugasanga ahubwo uwamuroze ubu barimo baraserebura ni nabo bari kumva ni nabo ibintu byakaze kuko igitambo cyashakwaga cyabonetse rero nagira ngo nkubwire hari abantu benshi bihishe muri ibi bintu bakaroga noneho ahubwo niyo mpamvu zikiye abantu benshi basigaye batinya kuryana no kugaburira abantu urumva ushobora kumugaburira yaburiye kwa runaka agapfa avuga kubera ubwoba nawe akavuga uti nariye kwa Juste wabimanye none se ndamuka mvuye hano nkagenda nkapfa adamu ntabizi ko naje hano wowe n'abakunzi bakiranuka TV barabizi ko naje hano nuko rero ubwo Imana ikurinde indinde simple urumva rero ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none shitani afite amacenga akomeye niyo mpamvu nabwira abantu nibareke dusenge kuko ushobora kwiba uyu munsi wa none n'ikibazo gihari ni abantu bafite imanza ku bantu z'ibihuha
ya umuhanuzi yarasenze aramubwira uti nkuye humurozi hari umurozi wari ukurembeje hari umurozi wari ukuremereye kuko amaranga mutima ye yangana na Juste atavuga uti ndamuzi ni Juste abantu urumva bahanuraga atavuga ngo ndamuzi ni uhoruzi wa eh ndamuzi byihorere uti hari nibimenyetso urumva kuko mwa kuko hari mwa gatotsi mu mubano wanyu ngo afite nibimenyetso we abantu rero nibasenge bareke guca imanza kuko imanza umuntu acana wazazicirwa mu buhamya bwatanzwe n'abana biwe umwe mu bana be babahungu yitwa Gilbert haguma kubaho Gilbert avuga yuko ari kumwe n'umukecuru wiwe n'umukecuru utangwaga amata bari kubakira nk'abashyitsi we yarababwiye ngo ntabwo anywa amata bamuzanira amakara andi bose uko ari abashyitsi barariye ariko wasomye kuri kamukaru ni upfuye baravuga ati muri muri ako kamukaru hari harimo karya ukumve icyo navuga dusanze buretse gato dusanze koko muri aka kamukaru hari habaye harimo kakarye ukumve mu byukuri uwo mubyese mbere yuko bamushyingura bamujyanye kwa muganga urumva barakenye noneso abantu bakenye bamujyanye kwa muganga kumuvuza bimufata ninjoro afatwa no kuribwa mu nda muganga henye ku bitaro by'ababikira hari ikabuga bitaro by'ababikira hari ikabuga birabananira babohereza baba transfer ibajyana ku bashinwa urumva umuntu atabarutse rero bo bahise barwanisha karyuko umuntu atarara muri moruge ikintu navugeze kiye aba bana nibihanga bashima imana ko mama wabo yasengaga baharaniraho yagiye kugira ngo nabo bazagire ute bazageyo buri muntu wese icyambe agira igare rye ikindi shitani n'umujura n'umunyazi n'umwicanye ntaganyaga ibi ibihwehwe anyaga abantu bazima ntiyica imbeba yica abantu yica n'ubugingo bwo rero icyo nabwira abana nibihangane birinde guca imanza kuba baragiye bamwe bakanywa icyamata abandi bakanywa mukaru undakanywa mukaru si gisobanuro cy'uko yarugerwa amahonga kambyemere ko byaba ari uburozi ariko yere kumeshoninga ko yakwicwa niyo mukaru jyana burya n'ahandi naguhaye urugero rw'ukuntu nge baburegeye umunsi wa kane bukanzu utaguza haba nari bananirwe gukeka gukeka ntago ari byiza zaki iyo uketse ugwiza abanzi kandi uburi gukora n'icyaha gikomeye icyo nabwira abantu badukurikiranye uwo mubyeyi aruhukire mu mahoro kabiri aba bana bafashwe banegerwe nabo birinde guca imanza hanyuma uwiteka imana niwe uzicara ku ntebe y'imanza azice yego reka twikomereze turenga aho ngaho ni biba birimo biragenda bicaracara ku mbuga nkoranyambaga kandi umuntu uko njye ntago ushoborega kunteramo ngo mvuge ngo abarozi basigaye baba mu nsengero ntago babamase erega nimba baba mu nsengero binjiye mu nsengero basese ariko saba Kristo ko baza se tubona ko ari abakristo nyine nuko ishushanya bambaye ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga z'uko kwera abameze batyo rero jyubatera umugongo niba byavumbuwe insengero zikora iki nuva abashumba nibongere bakazi bicaniro nkubu ADEPR ifite ikintu kizi iri gukora kimigoroba insengero nyinshi buri migoroba bari guterana bari gusenga n'abandi rero nibafatireho bakazi igicaniro hanyuma uwiteka imana azaza avugurura navumbure ariko abantu bareke gukeka ahubwo nibikoreza uwiteka amaganya yabo yose kuko ari we wita kuri twe ago bino bintu biri buze gupfa ko ruharika twikomereze ejo ikabuga aho bita muri Nyagasambu bana b'abakobwa ndetse n'abahungu bamwe muri bo baba bakoze impanuka bamwe muri bo bahita bitaba imana bari kuva ku ishuri izi impanuka bakavuze ngo wonda ari kibazo mbaza umva nakibona igisubizo kare yego mu mpera z'umwaka no mu kwa gatandatu ni igihe batamba ibitambo yego abatemera ibitambo yego ebwo nyine ntibizababeho bo ariko hari ibitambo bitambwa impanuka nyinshi ziba mu mpera y'umwaka nyinshi abari ibitambo bamwe rero baba bazi ko ngo ibitambo abo bantu batajya mu ijuru yego ariko shitani ateza impanuka kabiri buryo habaho n'impanuka z'indogano gatatu hakabaho n'impanuka
iniza makosa ya shoferi numuswa abona yego urumva ubwo rero impanuka zo mu minsi mikuru ni impanuka ziba ziteye ubwoba buri muntu wese ahubwa nigengesere sibyo ni mu motara gutwaye kumva atangiye parapara wa mukomanza ukava ukamwishyura yagezemo ukatwara n'undi muntu uri kumva uko ugomba kugenda sibyo ariko abantu bihangane yego bihangane imiryango y'aba bana y'abakobwa y'abahungu bihangane mwijuru hari imana tuzahurirayo ku munsi w'umuzuko yego imana nizo kwizabigenza umwaka ushize mu kwezi n'ubundi kwa 12 habaye impanuka yavuzweho cyane ivugisha abantu benshi impanuka yabereye hari ku Kinamba yahoho ikimodoka gicikamo kabiri yica abantu rwose bagera muri 6 kubera iki uku kwezi kwa 12 ukunda kugara kwiganzamo impfu cyane erega bureze cyane impanuka no mu kwa mbere buri impanuka zarabaye no mu kwa kabiri zirapfa ziraba no mu kwa gatatu no mu kwa kane no mu kwa gatanu no mu kwa 11 zarabaye nizabire hanyabugogo ndeba abantu barapfa nanakoze impanuka ku itaki 7 z'ukwa 7 muri gare nabwo hepfo muri za feruje habaye impanuka barapfa n'ukuvuga ngo rera ahubwo vuga ngo izi mpanuka zivugwa twese twarangije kwiyumvisha ko mu mpera z'umwaka hari ibitambo niyo mpamvu n'ikibaye cyose duhita duhuza na bya bindi hanyuma ibya izabaye buriya nazo zarabaye nyinshi nese ntazabaye zitwaye nikora hari nabageni zarabaye uyu mwaka wiganjemo impanuka cyane wiganjemo impanuka irya iyanya kugenda Eugene nta manuka nta modoka nabageni abageni bapfire muri hara za Karongi yes nose sose zari impanuka hano muri rya korosi uza hano ukiruhura araho ragwa abantu buri mugoroba mpasanga intumbi ngewe nuko uvuga ngo ariko impamvu ziba zivuzwe bene aka kageni nuko ziba zibayeho zigahuza n'icyo bita imitekerereze usanga buri wese n'undi rwagacurana avuga ngo mu mpera z'umwaka ino babikaze mwirinde nyine bigahuza n'icyo kintu ariko impanuka zihoraho ariko se abantu bananirwa kugira amakenga no kwibaza kuri kuko impanuka zikunda kwica abantu nk'aba ngaba ezekiye impanuka zabaye ni nyinshi ari nizo basabye ko babaga mu modoka rero iyi ngiyi ibayeho ni impanuka nta mpanuka nziza ibaho ahubwo ndakubwiye ngo impamvu ibivuzwe cyane biba bihuye n'ico bita imitekerereze yacu impera z'umwaka ariko no mu kwa mbere barapfuye mwana no mu kwa gatandatu barapfa ariko nta kwezi kwa gupfamo abantu kwa 12 uretse siyo wumvishije ubuguzi nko mu kwa 11 polisi kuzaniye raporo y'impanuka wanakumirwa wewe uzi mu kwa kabiri itangira ry'umwaka n'isoza ry'umwaka mu kwa gatatu polisi kuzaniye raporo uzi mu kwa 7 polisi kuzaniye raporo sukeka ko itangira ry'umwaka n'isoza ry'umwaka byabura kuba bibi nyine ni ya myizerere na ya myumvire ariko buriya igihe cyose abantu barapfa erega jise napfa akavugwa nuko yarazwe yahoraga kuri social media ariko hari nabandi bapfuye abo bana ntabwo bari bazwi pe ariko impanuka yabaye yatumye nyine yacigikuba nyine ntibari bazwi ariko impanuka yabaye ukuntu bimeze impanuka yabaye yacigikuba iyi mpanuka koko jiste nizanirebe tujye tubwizanye impano ni
akira rewe nawe umbwire yo manuka urabona idateye intuzu aho nawe banzira iyo ntara kaje nirangije ibintu urayibona Ekiraza kubirera dushoje ikiganiro cyacu. Urumva ubwabyo ni ibibazo. Abantu rero bitware bate muri iyi minsi y'imera z'umwaka. Iyi minsi isigaye nuko yisenga meza kiye. Ndetse abahanga benshi bafatamo amasengesho. Abahanga benshi bakuramo ibikorwa by'urukundo byo gusangira n'abadafite Noheli, abadafite bunane, bagakuramo ibikorwa byo kuba bari maso, bari gusenga, kurusha ibindi byose. Ndetse abahanga benshi n'ukwezi bakama amakonje. Mutuzi bakora, abakora mu mutuzi nyine dufite amakontara, bakamo n'amakonje. Benshi begera Imana bakayisunga, kuko shitana abashaka guhitana iby'umwaka. Ariko uyu munsi wa none abantu nibegera Imana basenge. Hanyuma dusoza niki wabwira abantu bari badukurikiye uyu munsi wa none kugira ngo tunasoze kuko n'ubundi turashoje. Dusoza ikintu nababwira abantu nibakomeze birinde babe maso kandi Uwiteka Imana nababereye maso. Yego. Reka ngusabe rero udusengere usengere n'abantu bari badukurikiye muri aka kanya mu rwego rwo kugira ngo Imana izabakomereze muri uyu mwaka bawusohoremo amahoro binjire mu wundi mushya. Imana iturinde impanuka kandi nakomeze n'uwo muryango wabuze abawo n'ababuze abawo muri rusange, wenda bazize izindi mpfu zitandukanye kuko babari benshi, ariko by'umwihariko Imana nakomeze n'uwo muryango. Karibu no gusenga. Uwiteka Mana, turagushimiye, uri Imana igira neza. Tukweretse aba bavandimwe mwami. Tukweretse n'abantu bose bagenda batwaye ibinyabiziga. Tukweretse abantu bose bagenda ku mamoto, ku magare, ku mamodoka, mu ndege. N'abatwara imodoka z'imizigo. Mu izina rya Yesu turabakuragije. Tukweretse abavura. Tukweretse buri muntu wese mu rugo ruhanda, abafundi. Tukweretse abamotari. Tukweretse abanyonzi. Buri muntu wese mwami umurinde mu mpera z'uyu mwaka. Tukweretse abagerageza kukwegera n'abatakwegera. Buri wese umurindire mu buntu bwe. Kandi uyu muryango ukomeze mu izina rya Yesu Kristo, uyubahishe, wigaragaze. Kandi abakurikiranye izi chano, ubahe mwami kugubwa neza, ndetse ubarindire aho baherereye, ukomeze kwigaragaza mu buzima bwacu rero none ukageze iteka ryose. Amen. Reka tugushimire, dushimire n'abantu bari badukurikiye. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao. Mukore subscribe, musharinge ibiganiro byacu kandi mujye kuri Nyako TV mugukurikire. By'umwihariko muze kureba munsi y'iyi video, muraza kuza kubona link y'ukuri Nyako, hari igihe no kubyandika muri telefone, wenda bibavuna, ako muze kurebamo. Mukore subscribe mu muzamure.